ubuzima ni impano ufite uyu munsi. Ntaho bihuriye n'ejo. Ejo ntabwo uzi uko bizajya bimeze. Rero impamvu yatuma mugenzi wawe yishima. Impamvu yatuma mugenzi wawe yizera ko hakiri ubugwaneza mu bantu. Impamvu mugenzi wawe yakumva akunzwe. Gukomera kwawe gushobora gushingira kuri wowe. Ariko ntabwo ariko abantu bose ari abanyambaraga nkawe. Hari n'abandi gukomera kwabo gushingira ku bandi. Nudaha agaciro icyo ufite mu biganza byawe uzakina nacyo. Wikina n'ubuzima bwawe. Umuntu wenyine waguhagarika kuba ugomba kuba we nta wundi n'umwe uretse wowe. Ntabwo ari ibyerekeye ababyeyi bawe cyangwa abakorezi. Byose ni wowe. Nuhitamo kuba mubi, ubuzima nawe buzakubera bubi. Nimba wifuriza ibyiza bagenzi bawe, nawe ibyiza bizakugarukira. Baho ufite imyitwarire myiza, ya yindi yakurura ndetse igahindura abantu bakuzengurutse. Wicike intege, nawe umunsi wawe uzaza. Ujye uhora uzirikana ko wa wundi wageze ku ntsinzi ni uwatsinzwe kenshi, ariko nawe ahagarike kugerageza, agakomeza agerageza kugeza ku ntsinzi. Ntekereza ko ni ikibazo cy'igihe, ariko nawe umunsi wawe uzaza ubwo inzozi zawe zizaba impamo. Buri buribwe bwose butanga isomo, kandi buri somo ryose rihindura umuntu. Ntuzigere uhagarika kwiga, kuko n'isi nayo ntabwo ijya ihagarika kwigisha abantu. Ubuzima buhora butwigisha. So buri gihe cyose itangiriro riragora. Gihora uzirikana ko uko uhagaze uyu munsi ntabwo ari ryo herezo ry'ubuzima bwawe. Ibyiza biri imbere. Kandi nimba ushaka kuba intwari, nimba ushaka kuba umuntu ukomeye, igakurwana uri wenyine. Si byiza kubwira abakuzengurutse imishinga yawe. Ibyiza bereka ibikorwa. Rekeraho gukomeza gushaka icyubahiro kuri wa muntu utakubona nk'inyangamugayo. Ishimire ukuri. Ubuzima ni bugufi, igihe kiriruka, ntigihagarara kandi ntikisubiramo. Rero ishimire buri gahe kose kaje mu buzima bwawe. Life is a gift you have today. It's not for tomorrow. So be a lesson for someone. Smile today. Be a lesson for someone believes in the goodness of people today. Be a lesson someone feel loved today. Strong people stand up themselves, but the stronger stand up for the others. Don't play with your life. If you don't realize what you have in your hand, you will play with it. The only one who can stop you from becoming the person God intended you to be, it's nobody else apart from yourself. It's not about your parents, not about your guardian, it's all about you. If you choose to be negative, life will be negative around you. When you wish good for the others, good things come back to you. This is the law of nature. Try to have positive attitude, which can change and attract the people around you. Don't give up, your day will come. Remember that a winner is just a loser who tried one more time. It's just a matter of time, but hope that one day your dreams will come true. Every pain gives a lesson, and every lesson teaches a person. Never stop learning, because life never stops teaching. The hardship you are going through is for God to prepare your heart for who you are going to become. Don't give up. The beginning is always the hardest. Always remember that your present situation is not your final destination. The best is yet to come.
If you want to be strong, learn how to fight alone. Never tell anyone your plan. Show them your lizard instead. Stop expecting the loyalty from the people who can't give you honesty. Be proud of who you are. Life is short, no replay, no rewind, so enjoy every moment as it comes. Thank you.